Yes, reka mbasuhuze mwebwe mukomeje kudukurikira kuri La Grazia Africa nizere ko mumeze neza kandi Imana ikomeje kubana nawe nk'ibisanzwe nge ndi NGD rumuri mvagezaho amakuru bagiye atandukanye amakuru abavugwa hirya no hino mu rugora ndetse uranze igihugu cy'u Rwanda nizere ko tayari mwamaze ko mwakora subscribe kugira ngo amakuru ajye akomeza kubageraho umunsi ku wundi nshimira mwebwe mwamaze ko mwakanda ku kazogera subscribe tayari kandi mbabwira ngo Imana igikomeza kubaho umugisha ibaho ibyo bintu byiza byose mwasengeye agaseke k'ibyiza ifite kabisa ikoremo gutya ibahe bya bindi byabafasha kugera ku nzozi zanyu mwahoze musengera kuva kera ndetse kugeza na n'ubu ngubu reka babwire ko ubuyobozi bwa APR FC bwasabye imbabazi abafana ba APR FC abitewe n'umusaruro muke kipe iri gutanga ubuyobozi bwa APR FC bwasabye imbabazi abafana bagaragaje kutishimira imikinire ya ekipe muri rusange kandi bubabwira ko bitazongeye ibintu byo kusoka bikamera neza kandi iyi mikinire ya ekipe ihari nubwo bwatumijwe mu nama igomba kubuhuza nubwo abafana birumvikana kwa gatandatu tariki ya 19 Kanama nibwo APR FC yakiriye Gadidka FC yo muri Somalia mu mukino ubanza w'ijonjora rya mbere rya CAF Champions League ama ekipe yombi hanganya igitego kimwe kuri kimwe umusaruro wavuye muri uyu mukino wakubitanye nuko ekipe y'ingabo z'igihugu APR FC yari maze icyumweru kimwe itakaje igikombe cya Super Cup itsinzwe na Rayon Sport FC ibitego bigera kuri bitatu byose kubuntu abafana biju jutiye iyi mitoreze ndetse n'imikinire ya ekipe muri rusange bavuga ko ibintu bidakomeje koroha bakomeje kubabazwa imitima itazigera itusa mu gihe ekipe itari yigaranzura ama ekipe ngiya kubita ibitego by'umufiririzo mu itangazo ryasohotse mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 21 Kanama 2023 binyuze ku mbuga nkoranyambaga za APR FC ekipe yanganishije abafana ndetse ivuga ko kubaka ekipe nziza bitaba ku kanya kandi ko bisaba ibintu byinshi bigatwara n'igihe kirekire ariko abafana ba APR FC bakibaza uburyo ibi byose Rio Sport ibikoze mu gahe gatoya igatangira kwigaranzura ama ekipe yagize iti ubuyobozi bwa APR FC bwakozwe ku mutima n'ibyagaragajwe n'abafana badahwema kuyishyigikira kandi umwaka w'imikino uri mu ntangiro hakorwa buri kimwe kugira ngo haboneke iterambere muri ekipe mwibuke ko kugira umwihariko w'ikipe bisaba umwanya ndetse n'imbaraga nyinshi kandi bigasaba ko abantu bashyira hamwe bakuzuzanya ibintu bigakomeza kumera fresh nyuma ya marido rero ukuntu bimeze buri wese hari gukora uko bishoboka kose kugira ngo bagire ekipe iri hamwe cyangwa se ekipe imeze neza ihatana ndetse ikanakomeza gusigasira ibigwi byayo turabasaba gukomeza kuba inyuma y'abakinnyi n'imbaraga zose kandi mureke tugire ubumwe nk'intare tuganisha ikipe imbere kugira ngo ibintu bigende fresh dutangire guseka twishime akandi dutsinde ibitego birenga bitatu cyangwa se dutsindagura ama ekipa agiye atandukanye nubwo ubutumwa bwasohotse ariko bwakurikiwe n'amakuru havuga ko abafana nabo bahamagaye ubuyobozi bw'iyi ekipe bo batumiza mu nama yiga ku myanzuro mishya ikwiye guhita hifatwa mu maguru mashya ibintu bitaragera iwanda bagaho ubuyobozi bw'abafana ba APR FC ku rwego rw'igihugu bwavuze ko bunejejwe no gutumira abayobozi n'abafana mu nama idasanzwe ibahuza n'ubwo ikipe izaba kuri uyu wa kabiri tariki ya 22 Kanama saa 9 kuri Tennis Club Nyarutarama birumvikana abatumiwe muri iyi nama ni komite y'abafana ku rwego rw'igihugu y'umujyi wa Kigali abayobozi bo mu ntara na komite zabo hama fan club ndetse aninkora mutima za APR FC nawe udukurikiye kuri Garage Africa urabyemere kabisa wazitabira ugatanga igitekerezo cyawe kugira ngo utazagendera ku bitekerezo by'abandi kandi wasanga igitekerezo cyawe ari cyo cyari guhindura ekipe muri rusange nyuma yo kunganya na Gadidka FC APR FC ifite umukino wo kwishyura nawo uzabera kuri Kigali Press Stadium kuwa 24 Kanama 2023
Yes, rwo ko ibintu bimeze kandi nanone abafana basabwe kwihanganira APR FC mu bihe bigoye irimo byo kudatanga umusaruro ubuzi bwa APR FC bwatumijwe n'abafana mu nama yiga ku iterambere rya ekipe kugira ngo barebe ko nabo batangira gutsinda nk'uko Rayon Sports yabigize nk'umwambaro w'ishuri birumvikana ariko n'ikere umuntu abagafite agashati kamwe akambara buri munsi ni nakore yimeze muri iyi minsi ewana intsinzi iri kuyorana ku gati wagira ari kiporo biti igihungabuye ku muntu ufite imyati yamurenze kandi ashaka gusirimuka nuko ko ibintu bimeze rero nabo makuru ngomeje kubagezaho nka NGD rumuri mukore subscribe kwa Grazia Africa kandi babwira ko tubafitiye amakuru menshi cyane kudakora subscribe kuri Grazia Africa no kunyarwa zigahira tubafitiye amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino rero mu Rwanda Afrika ndetse no ku mugabane w'u Burayi ukomeze kugubwa neza n'ukuri Imana ikomeze kubafasha ibagirira neza kandi mu mirimo yanyu ibaha gukora cyane imbaraga kandi mugakomeza kunguka nk'uko mwabipanze.